wiri wari neza ndabona ukeye cyane ndi muri iminsi ntabwo byoroshye kuri wowe ubundi bavuze ngo guma mu rugo munafata n'umwanya ninakiyitaho ukifatira umwanya wawe mbese uhagije muri wa mwanya uri mu rugo ukareba niba usa neza iyo tubonye umukobwa atangiye gucya cyane muri iyo minsi irimo kwiyitaho utwenda twiza mbese umuntu ahita atangira kuvuga ngo buriya yabonye fiance ariko biriya bintu pi ntekereza ko ari abantu babyibeshaho cyane kuko hari igihe nyine kigira imvura ikunze uwo muntu ashobora kuba ahari ashobora no kuba adahari ariko kwikunda ubundi byagakwiye gufata umwanya wa mbere mbere y'uko abandi bagukunda mbere y'uko umushinga wawe bagukunda wagakwiye kwikunda niba ukunda nyine iyo high heels ewa ukayikubitamo cyane ko wenda waba unazi no kuyigendera mutameze nka marenda wagenda ashwambagurira ahantu hose niba unakunda utwo twenda twiza ukatwambara atari ukuvuga ngo kanaka ngo kubera yuko afite sheri cyangwa se kubera iki ahubwo wehe ubwawe ugafata umwanya wawe ukikunda nicyo kintu cya mbere nicyo kintu kidashobora kugutenguha kuko abandi bantu banagutenguha uramutse kwikunda ukireba wenyine nyamara turi muri sosiyete ireba abantu cyane njyewe pe hari ikintu nemera kuba umuntu yareba ibyo nta n'ikosa ririmo ariko noneho se niba urebye kuki wumva yuko iby'amaso yawe aryohera ari byo na Marilyn agomba kuza kwicara akaba ari ibyo akora ariko rero abantu bagakwiye gushyira mu gaciro reka mbwire abadukurikiye rero ko turi mu kiganiro cya Family Magazine aho ndi ngenda ipisi irari ariko ndi kumwe na mugenzi wanjye yitwa Marilyn Mutima Wase Marilyn Mutima Wase rero twa turimo tuganira nyine maze iminsi mubona toroshye mu myambarire ariko tuganisha ku buryo sosiyete ibona abantu rimwe na rimwe ikanabijyanisha n'umuco ugasanga rimwe na rimwe sosiyete ibwiye n'abantu ibyo bagomba gukora Marilyn ngira ngo muri byo hazamo no gushyingirwa buriya hari abantu bashyingirwa kubera presha y'abantu y'abandi bantu ababyeyi abaturanyi abo mu bana ese bite kutarongorwa ese wa muhungu we kutarongora ufite inzu ukaba ufite byose ufite akazi niki gituma utarongora rero uhoze uvuga ngo umuntu kwikunda akaba ariwe wirebaho ibyo akoraga kugira ngo bimushimisha we wenyine ariko turi muri sosiyete navuga ikritika sosiyete ireba ikitagenda neza ikigenda neza ndetse bikarenga n'imipaka umuntu akivaho akajya no ku bandi ugasanga rimwe na rimwe abantu bicaye bavuga bati kanaka ku bimeze bityo kanaka akaba n'abatinyuka bakakubwira ko hari n'abatakubwira ariko nko kuri ibi bya mariage gushyingirwa rwose benshi batinyuka kubwira umuntu bari kuri iki kintu ikintu cyo gushyingirwa gutota umuntu kudashyingirwa wowe urakibona ni ikintu kibaho cyane yaba ku bakobwa yaba no ku bahungu ariko noneho byagera ku bakobwa ugasanga bifite intera ikomeye cyane ukumva nyine sosiyete niba ikubona izi ko wenda niba waragize amahirwe yo kwiga ntibirangije ugasanga umugabo cyangwa se mugasanga na ntabwo mbizi ariko mu by'ukuri njyewe ukuntu mbibona ku ruhande rwanjye abantu bagakwiye kujya bashyira mu gaciro kuko njyewe wenda reka mpere nk'inyuma akenshi imiryango yacu ishobora no kutaduha urugero rwiza kugira ngo tunashake imiryango y'ubungubu irimo ibibazo amakimbirane ugasanga abantu bahora bateragurana hejuru ku buryo n'umuntu ashobora gukura avuga ati niba ari ibingibi abantu bashakanye babamo reka mbe mbyihoreshye nuse imiryango yabayeho kera amakimbirane ahoraho njyewe ndibuka ndi umwana nari muto pe ariko hari umuturanyi n'izina rye ntirijya rimva mu mutwe nari muto cyane umugabo witwaga Nyanjuri yishe umugore we ndetse aranica nawe none se ayo makimbirane ko yahozeho ni gute amakimbirane ashobora gutuma abantu badashaka ahubwo noneho tugaruke no kugira ese umuntu wahisemo kudashaka si uburenganzira bwe buriya bisi rero ukuntu abantu bakira ibintu biratandukanye ubu muri uyu munota ikintu gishobora kwikubita hano hasi wehe ukiruka
ukiruka ucecetse manini ushobora kwiruka avuza induru cyangwa se umwana akomeza nkamera gutya singi ni ukuvuga ngo rero n'uwo mwana wabaye muri iyo famiye ashobora kuba toke njye ibi bintu nta kintu bizantwara njye muri famiye yanjye ntabwo tuzarwana cyangwa se ntabwo tuzagira intunganya nk'uko wenda nabibonye muri famiye narerewemo cyangwa se n'undi akavuga ati oya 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 ntabwo njyewe nshobora kubikora bitewe na niyo experience n'uko buzima yabayemo abantu rero twakira ibintu bitandukanye ni byiza ko mu gihe cyose niba ushaka kubaza umuntu impamvu atashatse cyangwa se yashatse cyangwa se akiri muri urwo rugendo ni byiza kubitekereza ikindi kintu cya kabiri wenda usibye na famiye hari n'igihe nyine amahitamo y'umuntu aba atamwerekeza mu gushaka umugabo cyangwa umugore kandi ni uburenganzira bw'umuntu ntabwo abantu bose babiriye nko gushaka nk'uko abantu bose bataba ba perezida nk'uko abantu bose batajya mu bucuruzi nk'uko abantu bose batambaye ibara ry'ubururu nk'uko abantu bose bataba inzobe cyangwa se badakunda abantu b'inzobe nk'uko amahitamo y'umuntu ariko muri sosiyete yacu y'abanyarwanda usanga ababwira umukobwa umuhungu ushaka hari ababyeyi bavuga ati ngo nkeneye akuzukuru nkeneye abankomokaho bandi udaca umuryango namo kurundi ruhano kavuga ati ariko se wa mugani abantu bafashe icyemezo cyo kudashaka ari benshi hari abajya mu babikira hari abajya mu mapadiri baba bafashe inzira yabo ariko nanone ukagaruka ukavuga uti gushaka muri iki gihe bisaba iki naye amakimbirane atabaho hari ukubanza kwitegura ese wa muntu barimo batoteza gushaka yaritegura ibihagije azajya mu rugo afite iki urugo rukenera byinshi kuri we ahagaze ate mu bushobozi ahagaze ate mu bitekerezo mu kuba yakwihanganira ibi n'ibi mu kuba yahangana n'ibi n'ibi ahagaze ate kuko akenshi usanga nayo makimbirane bavugaga iyo habayeho gutoteza umuntu akagenda ko bamutoteje ngiye gushaka kugira ngo nshimishe ababyeyi kugira ngo nshimishe rubanda sosiyete idakomeza kumbona gutyo ariho agenda abihugukiye n'ingorane zikazabaho ariko rero nanone marire umuntu akwigarukaho hari ukuntu najyaga nta ubukwe ntarashaka bashyiramo nk'uturirimbo twa kagambati nkavuga mu bana yanjye nawe n'umukobwa ukuntu nameze ukuntu atambuka ni ibintu nanjye ngombe mbikore hari ukurwana na sosiyete ariko ukarwana n'umutima sosiyete byo hari ibintu byinshi itugira gukora bishobora kuba ari byiza kuri ku muntu ku giti cye bishobora koko kuba ari byiza ariko nanone ku muntu ku giti cye hari ibyo bakubwira ukaba utabikora hari umuntu rwose aza akakubwira ati iki ngiki ni umuco ariko ukumva nubwo ari umuco urabyubashye nibyo ariko ntabwo ushobora kugikora niyo mpamvu rero nabwira abantu bajye bagerageza kumvana njyewe umuntu uza akambaza ati wenda cyangwa ubaza undi ati kuki utarashaka njyewe ngo ntabwo mukundana rwose ni uburenganzira bwawe wenda kuba waza ukambaza bitewe nanone ariko abantu bajye bari bupfumva abantu basira inyungu abifitemo ni iyi njyewe nyine aho ngaho niho ingana ese kubera iki umbajije ubundi ushaka kumva impamvu yanjye kuko ari nuko waza adashaka kumva impamvu yawe umbajije ushaka kumva impamvu yanjye kuko kumbaza byo njyewe kuri njye nta kibazo kuba waza ukambaza ati wenda kuki utarashaka no kuba wambaza ati wenda kuki nta mwana n'ibindi bibazo biri personeli nyine bimwe bibaho kumbaza nta kibazo mbyumvamo ahubwo mbashije kubera iki ese ahubwo no nyuma yo kumbaza urumva impamvu yanjye niba rero ibyo bintu wabyibajije mbere yo kubaza ikibazo kihishe cyangwa se mu mabanga y'umuntu ukiri personeli niba ibyo bibazo wabyibajije niba koko n'impamvu ari bukubwire ukayumva ujye ubabaza ikibazo ariko niba uzi ko n'impamvu ari bukubwire utari mubyumve bitewe n'ibyo ufite mu mutwe ese waciho ukagenda ko nta kintu bitwaye niba njyewe ntarashaka mfite impamvu zanjye nshobora kuba ntarabona umbereye cyangwa se uwo dukwiranye nshobora no kuba ntashaka no gushaka nabwo ni uburenganzira bwanjye nshobora se no kuba hari gahunda ngomba kubanza kuzuza mbere y'uko mfata uwo murongo kuko hari igihe nyine bamwe babashyiraho nyine icyo gitutu cyo gushaka ugasanga anashatse mu by'ukuri atiteguye ariko hari ushobora kugira amatsiko marirena akakubaza gutyo ashaka kugira ngo yumve kubera ko hari byinshi akwigiraho akavuga ati ariko se ko atarashaka yaba afite impamvu nazo namwigiraho cyane ko mu gihe cyashize hambere abakobwa bajyaga bashyingirwa bakiri bato
mu myaka myinshi yashize myinshi pe imyaka myinshi yashize aho sanga umuntu ashyingiwe afite imyaka 16 17 yari umukecuru w'amahimu hamwe ko ashyingiwe afite imyaka 13 ndetse atazi n'umugabo wamushyingiye nyuma bigenda bihinduka kubera ko abana bakobwa bariga noneho abahungu bakajya kwiga ndetse ugavutse reka nkomeze icyiciro kimwe ntigihagije reka nkomeze no mu kindi cyiciro n'ikindi cyiciro hanyuma nzakorere n'amafaranga mbashe no kubanza kwiyubaka mu buryo bw'ubushobozi na Leta y'u Rwanda yashyizeho itegeko byibura ku myaka 21 ko umukobwa yashyingirwa ariko hari n'abigeze kuko bagiye imyaka ni myinshi bagiye ku myaka 18 ariko ku myaka 21 ese ubundi koko ku myaka 21 bihagije ko umuntu ashobora guhita afata icyemezo ati koko ngiye gushyingirwa bya bibazo bimwe bavuga guti haba hari impamvu zanjye wenda simbitegura wenda hari ibyo nshaka kubanza gukora wenda hari impamvu zanjye ubundi ku myaka 21 buri wese yavuga ati msinsingirwa kugira ngo akureho cya kintu cyanahozeho kera babonaga umukobwa atsinze iwabo bagatangira kuvuga ngo yaragumiwe ziko yaragumiwe iki umuhungu nawe bagatangira kumuha andi mazina yatandukanye harya abahungu bo baritaga cyane ariko bari bafite amazina nayo atandukanye ngaramakirambe iki mu gifaransa bati celibataire en douce mbese ugasanga hari amazina umuntu watinze gushaka ahabwa ntekereza ko nabyo na sosiyete y'uyu munsi igenderaho babwiye umuntu washatse sinzi ndibaza ko hari impamvu umuntu aba afite gukora ari mubivuga ariko none niyo pressure ya sosiyete nayo ishobora kuba nayo ifite impamvu njyewe rero mbireba mu mpande ebyiri yaba ku muntu ku giti cye ariko nanone nkareba nyine na sosiyete tubamo akenshi hari igihe usanga ukuntu umuntu yubatse niyo bamuvuzeho akajambo gato yabihita bimusenya niyo mpamvu njyewe ndeba kuri sosiyete cyane mbere yo kuvuga ngo umuntu yaragumiwe mbere yuko nyine umwita ayo mazina yose y'ingaramakirambi banza umenye neza ko icyo kintu kitari bumukomeretse kuko ukuntu twumva amagambo cyangwa se ukuntu tumira ibintu dukuye hanze biratandukanye nkanjye barare n'ujo kabwo umugire naragumiwe nditambuke narari ikibazo bindi iki bintu urushye ariko kuzuka mpamvu marene yaragumiwe yego nshobora no kukubaha rwose nkakubwira nti yego naragumiwe nkanakomeza n'inzira ntibigire n'ikintu bintwara ariko ushobora kubibwira undi muntu akararira bitewe n'uko wenda yaranagerageje biranga aho yaciye hose yagiye agerageza biranga cyangwa se afite n'ukuntu atabishaka atumva ari ibintu bimurimo niyo mpamvu sosiyete rero yagakwiye none kugira izo mpuhwe abantu bose babaza ibyo bintu bakagira ku gatima ko kuvuga ati se aba yari ibyo muri kubazwa iki kibazo mu by'ukuri nabyitwara mu nda icyo nicyo nacyo bakakireba ikindi kandi burya twiga ntabwo twiga ku magambo abantu bavuga no mu ishuri burya twigira ku bikorwa ese ubundi umuntu ukubajije nanone pi uwo muntu ukubajije gihe njya mugaruka aho akaba n'igihe nkwigije nko ku ruhande niba turi mu bantu benshi nkavuga ntari kubona urugo rwawe ari urugero rwiza rwo gushaka none ko wenyine abatumva impamvu zanjye kandi koko nawe yakwinyuramo agahita aca nko ku ruhande ntagire ikintu ambwira agahita ajya nko ku ruhande akavuga ati njyewe wenda nshyigikiye ko abantu bashaka abantu nibashake babyari bagire rwose imeze neza banororoke ni ikintu cyiza ariko nanone biza kumbwira igihe nzashakira kuko ibintu ubuzima nta formule bugira niba wenda we wararangije secondaire yawe ufite imyaka 18 ngiye nshobora no kuba narasibiye nkarangiza mfite 20 sibyo niba warabonye akazi ufite imyaka 22 nshobora kukabura ngenda ukabona mfite imyaka 30 niba warashatse ugahita ugira umwana muri umwaka wa mbere ugishaka amezi 9 ugatwita ugahita ubyara hari n'abantu bategereza imyaka 4-5-10 kugira ngo babone umwana wabo w'imfura ubu buzima rero nta formule niba warashatse ufite imyaka 25 cyangwa se warashatse ufite imyaka ingahe yego uko niko ubuzima bwawe bwari bwubatse ariko bivuga ko n'ubuzima bwa peace na marlene n'abandi bari aho hanze ariko bigomba kugenda hari umugani w'ikinyarwanda wajya bavuga ngo niba warahiriwe n'urugendo ntukagire ngo n'abandi n'amaguru bakira cyangwa se gutyo ariko bivuga ko ubuzima bwawe ari bwo tugomba gufata akaba ari bwo tubamo cyane ko n'iby'inyuma yacu biba bidasa ishuri tuba twagezemo nk'isi rimwe uko tuba twarageze ku byo dufite ntago ari bimwe umwe aba atunze 1000 kubera yuko agikoreye iminsi ibiri
wewe ushobora kugikorera isaha imwe ubwo rero ntukumve yuko umuntu agira wavugaga ngo ku myaka 21 ese koko umuntu abakuze wo gushaka njyewe nemeza yuko hejuru y'imyaka 18 ayavuye mu bwana n'icyemezo yafata burya akenshi kiba ari icyemezo cyavuye mu mutima we yicaye koko akagikorera ubugororangingo akavuga ati iki ni icyemezo ariko burya munsi y'imyaka 18 n'itegeko ryo mu Rwanda rikorera bivuga umuntu rwose aba ari umwana ababona ibisa umutuku akavuga ati biriya bisa neza yabona ibisa ubururu nabwo akabona rwose birashashagirana yabona uwasize umuhondo akabona birashashagirana ariko ku myaka 21 umuntu aba yatekereza ariko si itegeko ko iyo myaka ikusanga witeguye ku buryo uhita unagira sheni mugahita munakora ahubwo se turi kuri iyo myaka ku Rwanda no ku myaka 21 itagucika ukitwa ko wagumiwe ukitwa kuri ingaramakirambi urumva no gushakana niyo pressure abantu bagushyiraho kudashaka kudashaka yewe ugiye kugumirwa yewe dore wa musore we ntabwo uri mushaka ntabwo ushaka kuduha umwuzukuru sosiyete irimo ibibazo se kufite ibintu byose kuki udashaka ntabwo bishobora kuba impamvu ahubwo yari amakimbirane kuko umuntu agiye gushaka kuri iyo pressure agashaka n'uwo bataziranye ya nigeze kubikomozaho buriya njyewe ibyo nagiye mbona urugo rusaba ibintu byinshi niyo mpamvu niyo ugiye uvuga ngo njyanye y'ubugore gusa cyangwa ndakavuga ngo njyanye y'ubugabo gusa nta kintu ujyanye ahubwo jya ureba ngo ni igiki njyanye hejuru yo kuba ndi umugabo cyangwa se hejuru yo kuba ndi umugore ni igiki njyanye muri rurabo kuko ubugore twese se iyo tugiye kwandika hahandi ngo uvuge igitsina cyangwa twese turabivuga n'undi yagiye kuvuga igitsina cyavuga ko ari umugore ibyo buri wese aba bifite niyo mpamvu akantu ka creativity jana makano ga creativity hari ibintu abantu bibeshaho nyina aragiye ni umugore undi aragiye ni umugabo akumva ko ibyo ngibyo bihagije ariko se uri umugore umugabo wawe azaza kugisha inama igiye wenda business yagize iri kugenda neza cyangwa siri kugenda nabi uri umugore uwo mugabo wawe azaza kugisha inama ese ahubwo niba uri umugabo koko wa mugore igihe yumva afite ibanga yarikubitsa njyana mako kantu ka creativity bitandukanye no kujyana ubwo bugore n'ubwo bugabo ubwo buraharanirwa na hanze buba buhari n'iki kora ku buryo byibuze ujyana ikintu ibyo rero bigomba imyiteguro ese koko njyewe nkanjye yaba mu mitekerereze yanjye yaba n'ubushobozi bw'amafaranga kuko nayo arakeneye kugira ngo ubuzima bugende neza njyewe ubwanjye ariko cyane cyane mu mitekerereze yo mu mutwe ese imitekerereze yanjye njyewe ubwanjye kugira ngo nsange umuntu cyane ko akenshi umuntu ntabwo yireba ngo twatange tubivuga usanga ureba undi nzashaka umuntu umeze gutya nzashaka umuntu umeze gutya nzashaka umuntu umeze gutya ubwo uyu munsi basigaye banabivuga ku maradiyo bakabyandika no ku mbuga nkoranyambaga wa muntu nabona ati uyu muntu arashaka kwitereza imeze gutya akaza arizo yihinduyemo amezi abiri murakundanye urabona birimo biragenda za kriteri urimo urazibona amezi atatu umwaka ugahita uvuga yes mukaba murabanye mwamara kubana hakaza we wanyawe none ushwambagana hakaza we wanyawe yaba umuhungu yaba umukobwa ni ukurikije ukuntu uko bimeze ubundi kugira ngo umuntu amenye undi neza abanze yisuzume uko abivugaga ubundi none abanze none yige no kuri wa mugenzi we abona ko bashobora kubana ni nk'ibintu byatwara nk'igihe kingana ikimara pe ibyo bintu njyewe n'umuntu wabimbwira yaba mbeshye njyewe ku giti cyanjye wabimbwira yaba mbeshye ariko nanone kumenya umuntu mvuze ngo wamumenye naba nkubeshye kuko pe nanjye nshobora kubyuka mu gitondo nareba nk'icyemezo nafashe nkabona nditunguye umuntu ahora avugurura ya bitewe n'ubuzima umuntu ari kubamo bitewe n'ibigenda umuntu arahinduka uvuze wenda ngo umuntu uzamumenya ushobora no kumumenya umunsi umwe umuntu ukaba wamumenye ahubwo weho ushaka iki ahubwo se weho muri ibyo ushaka ni igiki uzanye ni igiki uri gushyira ku meza
abazungu bavuga neza utari bringing on the table ntago ari kuvuga ngo ni ibiryo ariko ni igiciwe muzanye ni byiza rero ko weho ubanza kureba nibi mitekerereze yawe kuko ikwemerera gushaka ese ukuntu mbaho ukuntu ntekereza ubuzima bwanjye muri rusange buranyemerera umuri ibintu ku gice cy'amafaranga wifata hari ibintu bita securities cya kintu kikubangamiye ngo wumve ko ugomba kugishyira ku bandi nzashaka umugabo ufite amafaranga kubera yuko nyine wihora umunebwe wicaye hariya na muri kuyashaka kubera igihe ushaka gufata ubwo bukene bwawe ukajya kubishyira ku bundi cyangwa se niba ari umuhungu akavuga ati ngomba gushaka umukobwa witonda ariko wewe ntabwo witonda kubera iki kubera yuko n'uguzi kugira amahane ariko kwitonda umukobwa witonda umukobwa wihangana umukobwa uvuga make ese wewe urihangana kugira ngo nibyo uzakora mutazafungana nina zabenyanda rwemi ibyo ngibyo nyine umuntu yagakwiye kubanza akabitekereza ese niba ushaka uwo uwihangana we urihangana niba ushaka ufite amafaranga we urayafite nibyo abantu bagakwiye kugenda kuko hari nyine mugenda ugasanga umwaraha undarahangaha ahongaho nyine ibintu bigapfa nyine ugasanga no muri ya myiteguro nyine abantu baragiye apfa gutora kuri cyabo kubera iki nyine mama ari kumubwira ati hoya shaka papa ari kumubwira banyirasenge bakagusura kuko bakanakubwira bati ahubwo se urabona usigaje ikibigenza gute ibyiza rero nuko abantu bajya bicara bakanakwereka n'abandi bakobwa cyangwa abahungu bakoze ubukwe nureba kanaka nureba kanaka kuki utamwigiraho ni byiza rero ko nawe nuko bakubwira ntabwo wagakwiye kumira ibintu ibyo ari byo byose abantu bakubwiye ni byiza ko tugira abantu bakuru batugira inama ni na byiza rwose iyo wagize ayo mahirwe aba ari amahirwe meza ariko nanone inama no kuzishoshongora ukareba kuko igifite akamaro n'ikitagufitiye akamaro sinzi umuntu wigeze kunsetsa arambwira ati yego abantu bakuru ni bakuru ariko mwibuke no kuri generation yawe ko habagamo ibigoryi kandi ibyo bigoryi ntabwo byahereye kuri iyo myaka byarakuze bigira imyaka 70 niyo mpamvu nyine n'inama abantu bakuru bakugira ni byiza kuzumva ariko nanone ni byiza gushishoza bikagendera no ku buzima bwawe n'ukuntu wahaye intego y'ubuzima bwawe ntihazagire umuntu uza kugucanganyukisha niba kuko wewe waravutse ukavuga uti njyewe nigeze kubona ibintu byo gushaka ufite n'impamvu zawe ni byiza kuguma ku mpamvu zawe ni impamvu zawe zumvikana turimo tugana ku musozo Marilene muri kwa kwiga kwigaho kandi ukaniga na mugenzi wawe hari icyo wakomojeho uti se ndashaka umugabo ufite amafaranga wowe urayafite akenshi usanga no mu ngo zifite amakimbirane haba hari ubushobozi bukeya iyo batangiye gupfa imitungo rimwe na rimwe usanga umuntu avuga ati imitungo ninjye wayishatse niba ari umugore iyi mitungo ninjye wayishatse narayivunikiye nagize gute uyu mugabo nta n'ikintu yazanaga narakoraga nkamugaburira nkagira gute na bene wawe bavuga ariko nta n'ikintu yazanaga n'umugabo ati ariko njyewe niyubakiye inzu ngura n'imodoka ngira gute nzana umukobwa none abonye imitungo ko tushobora gutandukana tukayigabana atangiye guteza ibibazo niyo mpamvu umuntu ugiye gushaka wese yaba umukobwa w'umuhungu agomba kwiyubaka akiyubaka kugira ngo azabuge afite igisubizo cyo muri ubwo buzima ikindi kandi niba ushaka ko umuntu akubera mwiza ese wowe uzamubera mwiza uri mwiza mu buhiburi muri iminsi tumaze igihe twumva ku mbuga nkoranyambaga abantu bavuga njyewe nagize ngo niba uwo twashakaga yankoreye ibi ariko akenshi ukumva arataka bamukoreye ibi ngibi ntavuga ati ariko nanjye hari aho nanjye ntari meze neza hari aho nanjye nahemutse ntekereza ko wenda byanaturutse kuri ibi ngibi kugira ngo mugenzi wanjye mbere mubi nk'uko byageze n'urugo rugasenyuka ese umuntu kuki atisuzuma biba bikwiriye rero kwisuzuma nk'uko urimo ubivuga ukisuzuma ukavuga uti koko ngiye kubaka mbishaka nabyiyemeje ese contribution yanjye niye kugira ngo urugo ruzabe rwiza ese ikindi nanone nabonye muri sosiyete yacu y'abanyarwanda ndetse ngira ngo n'ahandi hamwe birahari sosiyete hari uburyo yatoje abakobwa hari uburyo yatoje abahungu bigeraho bamwe muri bo bashobora kwiburira n'icyizere mu rugo ugasanga bavuze uti iki gitekerezo mfite nta n'ubwo nkwiye kugitanga se ndagitanga kirumvikana gute ese ntabwo nitwa
izina rigishegabo cyangwa se ntabwo ndi bwitwe ko nashyanutse cyangwa ndakavuga ati ubundi gitekerezo ndagitanga gute ndagihandise ngo anyunguri kihese be anyunguri kihe ko ibitekerezo bizima nige ubifite uko rero kudahuza nabyo basanga ni nyamakimbirane rero n'umuntu akaba yarakwitinya akaba ateye ubundi ndajya gushaka ya narewe nuwaje kumurambagiza cyangwa se umukobwa uri hariya nyirabona ko byakunda cyangwa se ubundi wabwira hari nakwigereza ukumva hari ubwoba ariko hari n'amahitamo guhitamo kuko nk'uko twatangiye tuvuga gushaka ntabwo ari umushinga wonyine w'ubuzima arushaka gufata icyemezo ati sinzashaka cyangwa nzashaka mfite imyaka 40 nzashaka mfite imyaka 30 ningahe ku bakobwa bavuga ko baba bagomba gushaka kugira ngo niba yiyemeje gushaka agire igihe azashakira kugira ngo azabashe no kubyara ariko n'uwavuga ati nta nubwo nshaka no kuzabyara ni byiza rero ko abantu nyine pisi ni byiza yuko abantu batumva ko inzira baciye ari nayo abandi bagomba gucamo niba Marilyn yaragiye kumubikira ngo yumve ko abandi bakobwa bose bazaba babikira niba waragiye gushaka umugabo ngo wumve ko n'abandi bose bagomba gushaka umugabo cyangwa bagomba gushaka umugore ni byiza ko ufata amahitamo yawe ukanabanza ukisuzuma icyatumye ayo mahitamo yawe uyafata ukaza ukareba koko niba ayo mahitamo yawe ari nayo mpamvu ngomba kuyahitamo ni byiza ko abantu bagomba kuzirikana cyane ko amahitamo yacu atandukanye kandi aba umuntu akakubaza ashaka kumva impamvu yawe atakubaza ashaka kugukiramo ibimurimo akenshi abantu babaza bashaka bumva ko nyine arakubajije ariko nta nubwo aribona kumva n'igisubizo uri bumuhe ni byiza rero ko umuntu akubaza ashaka kuko kumva impamvu niba udashaka kumva impamvu y'umuntu atashatse cyangwa se yashatse ntiburere kubimubaza guma n'ibyawe ariko nanone ni byiza yuko twubaha amahitamo y'abantu amahitamo y'abantu aratandukanye uko duteye n'uko turemye biratandukanye kandi yaba mu bahungu yaba no mu bakobwa ubwo rero ni byiza ko twubaha niba yana hari n'igihe ubu utanashatse akavuga ariko wabuze n'ubutere inda koko mu byari kandi wenda n'ubushobozi bwawe ntibwavamo kurera umwana cyangwa se n'ukuntu umutwe wawe wubatse n'ukuntu utekereza burya hari igihe ibitekerezo by'umuntu uvuga uti ibi bintu ntabwo byarera umwana ni byiza rero ko twajya twumvana ntitwumve yuko tugomba gushyiraho amategeko ntarengwa umurongo ntarengwa w'ibintu cyane ko ubuzima tuba twara twaraciyemo butangana nk'ubu reka ngo urugero pi abantu kera babahaga iminani bakaguha n'akarimo ukabona n'ahantu ujya gushinga inzu ngo ari ubutindi bwubakemo inzu wenda nshaka umugabo nako abagore abagabo nibo bubakaga bakamukubita ikibanza hafi yo mu rugo akubaka yewe bakanamuha n'umuganda bagusore bagenzi be akubaka najyaga sinabibonye cyane ariko numvaga bavuga ko bibaho ndetse nawe ubufubakira urumva cyakurikiraga kwabaga rukugenda ariko umwe bagamuhaye ababyeyi nta mirimo bafite yo kuduha noneho rero kubera yuko we bamuhaye icyo gutangiriraho nk'igishoro cyo gutangiriza ubwo buzima kandi we nta n'icyo ari kuguha ariko kandi arashaka gushaka uwo murima ntabwo ari kuguha kubera yuko ntiwanamurenganya nta n'uwo afite ntabwo azi ko rero ugomba no kugera cya gihe cyo kugira ngo ubushake noneho uri kubera yuko we barawumuhaye wabaye umunani numva ntibyigeze bimugora ntabwo bizamufata igihe nk'icyo byagufasha rero ni byiza yuko nabo babyeyi bagakwiye kumva abana babo koko akakubaza ati se kuba ngira umubyeyi yanyegera akavuga ati utarashaka bimeze gute ariko noneho akanyegera ashaka kumva impamvu yanjye sindashaka kubera yuko ndashaka kwiga ndashaka kubanza nkiga cyangwa se wenda ndashaka kubanza nkakorera ugashinga kakazavamo ikintu nshobora nanjye kuvuga ngo ngiye mfite cyangwa se sindanabona n'umuntu ese abantu ubundi barabatoragura sindanabona n'umuntu umuntu tuzahutwa ari ntabwo uwo turabonana ntabwo turahuza ni byiza rero ko abantu bagomba kumva urwo rugendo rw'ubuzima abantu banyuramo ko rudasa ahubwo tukumvana yaba ku bakobwa yaba no ku bahungu kuvuga wenda ngo abakobwa hari igihe bagera bakagera muri menopause nibyo yego ariko nanone ibyo ngibyo ntibyagakwiye gutuma we dushobora guhitamo amahitamo mabi kuko na wa mwana uzabyara uzamurera kandi uwo mwana nawe akeneye ababyeyi babiri niba rero ugiye guhitamo nabi kubera iyo puresha wa mwana ni nk'aho umwishe njye mbibara nk'aho umwishe ahubwo wagombaga kumureka nk'umubyara ukajya muri menopause imihango igashira ubuzima bukarangira umuntu akagenda tukamushyingura
yego koko iyo pressure koko ibihari kubera yuko niba warateganyije kubyara koko hari imyaka ugomba kugeramo ukabyara ariko nanone ntibyagakwiye kubo kuguha amahitamo mabi kuko nanone aho kugira ngo uwo mwana umuzane ku isi ntacyo ufite wamwihoresha ku bahungu rero nabwo buriya nubwo n'abahungu nubwo batajya muri menopause ariko nta gusaza cyane umuntu abayegereje imyaka yo kugira ngo ave ku isi ubwo nawe ubu nyine mu munsi cyangwa cyagiye cyo kuzarera wa mwana afite imbaraga ugiye kumusiga agafasha ngo agifite imbaraga ubu munsi zutamureze ni byiza rero yuko niba koko icyo cyemezo cyo gushaka ugifite ni byiza cyane genda nabishyigikira ni byiza cyane ariko nanone ibanza bitegure niwumve yuko kuba Marina yarashatse afite imyaka 22 ntagomba gushaka ufite 22 hoya banza bitegure ufate umwanya wawe ikindi kandi nibitanakunda ubuzima buzakomeze bise hari ibintu duteganya gukora ariko rimwe na rimwe ntibidukundire ni byiza rero kuvuga ngo iki ngiki nanone ndabona kinaniye ariko nanone ubuzima bugakomeza ntitubone wagiye mu muhanda nyine ubuzima bwagucanze kubera yuko wari warategereje gushaka ukaba utarashatse ni byiza rero ko nanone nyuma yaho ngaho wicerwa uti okay nari narapanze uyu mushinga ariko uyu mushinga ntaguciye ariko hari ibindi byaciyeho hari ibindi byagiye bicamo ku ruhande ibyo ngibyo rero nibyo ufata ugakomeza ibikunaniye ukabyihorera kuko abantu bose ntabwo biga imibare ngo bayitsinde abantu bose ntabwo biga indimi ngo bazitsinde ariko niba udatsinda imibare utsinda biyoroshe cyangwa se utsinda indimi fatamo kimwe wigendere icyo kizagusindagize mu rugendo rwawe kizanagufasha no kubana n'abandi ukabana n'abandi neza njyewe numva ari cyo cy'ingenzi niyo formule y'ubuzima ibyo twateganyije bibaho tukishima rwose tugakomera n'abavandimwe ariko bitanabayeho ntitwabatumira ngo tureke gusangira kuko inzoga abantu barazinywa buri gihe no gukwe buraryoha rero ubukwe buraryoha amajene ya biri akanzu umusore yambaye bagaragiwe ibirori ubukwe buraryoha rwose ubwifuza ushaka gukingirwa yariteguye neza rwose twamubwira ngo komereza ariko nanone na wa wundi utashyingiwe wafashe icyemezo cyo kudabyihutira nawe n'uburenganzira bwe ntacyo bitwaye na sosiyete ikwiye kubyumva ko ntacyo bitwaye ndetse n'icyo gitoto bakakimukuraho wa wundi wifuje gushaka ntibikunde ntabwo ubuzima ari aho ngaho bugarukira haba hari ibindi kandi ntabwo akwiye kwiyangabura kubera ko atashatse kuko ubuzima bugenda bugira amahirwe atandukanye uko bugenda buza icyangombwa ni uko umuntu yikunda twabihereyeho ukikunda wowe ukikunde ukiha agaciro ukumva ntawe utabibye adafite pi nimba ntikunda ntabwo nakunze kuri separante abantu bagiye bashyiraho utuvideo two kwikunda akihimana akihindaho kwikunda rwose ukikunda ukavuga uti nubwo ntabonye umuntu umbwira ngo tujye kubana umuhungu ati sinabonye umugeni ukwiriye ndacyashakisha ikunde ikunde igihe nikigera bizaba kandi nabwo nunafata umwanzuro wo kubivuyeho mu Burundi rwose sosiyete ntikwiye ko kwibazaho kubera ko n'ubuzima bwawe nta nubwo nawe ukwiye kwibaza ngo se barambona gute barantekereza gute baramvuga ibiki oya n'ubuzima bwawe ni wowe ufite mu maboko yawe hamwe n'imana yawe Marene rero turimo turasoza hagati aho ariko Family magazine za kukumbu. Family magazine za kukumbu. Ufite izindi opportunity wabonye imiryango ikomeye cyane yarafungutse icyo twakubwira no kukwifuriza amahirwe cyane turagukunda twabanye nawe igihe kirekire ubwo se ndagiye nta hantu ariko dushobora kutazongera gukorana ikiganiro nk'iki ngiki ariko inkuru z'ikoranabuhanga ntibyarazibona ariko no kuri Skype cyangwa se kuri Zoom twabikora da gusa ariko kwicara na gutya tukaganira byo ako bishobora kudakunda icyo twishimiye cyane ni uko gahunda urimo ni nziza cyane ni iki umuntu wese ukunda amwifuriza so
Congratulations. Murakoze cyane. Icyo nzicyo nuko uriya mu rugendo rw'abakobwa cyane cyane ngewe nibo ndeba kuko muganini naho ndi ndumukobwa cyangwa se ndumugore sibye ko muri uyu mwaka ngiye numva ari we wanyuma bagiye kunyita umukobwa ubundi nzaba ndumugore. Si ndumugore wa runaka ndumugore ngewe. Yego. Ubwo rero ntekereza ko muri urwo rugendo rwose abari gufungurira inzira abandi nabo bakabona ko ibintu bishoboka kandi n'ubuzima gomba gukomeza bamara kumufunga mugenzi we wote akajya kumufunguza ati ntabwo tuzaba n'umufungura twaburaye gifite ibibazo umuntu yiyubaka agomba kwiyubaka akiyubaka kugira ngo azabuge afite igisubizo cyo muri ubwo buzima ikindi kandi niba ushaka ko umuntu akubera mwiza ese uzamubera mwiza uri mwiza mu muhimuri muri iminsi tumaze igihe twumva ku mbuga nkoranyambaga abantu bavuga njyewe nagize ngo niyamuwo twashaka yankoreye ibi ariko akenshi ukumva arataka bamukoreye ibi ngibi ntavuga ati ariko nanjye hari aho nanjye ntari meze neza hari aho nanjye nahemutse ntekereza ko wenda byanaturutse kuri ibi ngibi kugira ngo mugenzi wanjye mbere mubi nk'uko byagenze n'urugo rugasenyuka ese umuntu kuki atisuzuma si biba bikwiriye rero kwisuzuma nk'uko mubivuga ukisuzuma ukavuga uti koko ngiye kubaka mbishaka nabyiyemeje ese contribution yanjye niye kujya mu rugo ruzabe rwiza ese ikindi nanone nabonye muri sosiyete yacu y'abanyarwanda ndetse ngira ngo n'ahandi hamwe birahari sosiyete hari uburyo yatoje abakobwa hari uburyo yatoje abahungu bigeraho bamwe muri bo bashobora kwiburira n'icyizere mu rugo ugasanga bavuze telefoni iki gitekerezo mfite nta n'ubwo nkwiye kugitanga se ndagitanga kirumvikana gute se ntabwo nitwa izina Gishegabo cyangwa se ntabwo ndi bwitwe ko nashyanitse cyangwa undi akavuga ati ariko ubundi igitekerezo ndagitanga gute ndagihandise ngo anyungure ikihese anyungure ikihe kuko ibitekerezo bizima nijye ubifite uko rero kudahuza nabyo ugasanga ni amakimbirane noneho n'umuntu akaba yanakwitinya akavuga ati ariko ubundi ndajya gushaka yanarebe n'uwaje kumurambagiza cyangwa se umukobwa uri hariya nyine abona ko byakunda rwose ubundi wavuga hariya nakwigereza ukumva hari ubwoba ariko hari n'amahitamo guhitamo kuko nk'uko twatangiye tubivuga gushaka ntabwo ari umushinga wonyine w'ubuzima arushobora gufata icyemezo ati sinzashaka cyangwa nzashaka mfite imyaka 40 nzashaka mfite imyaka 30 n'ingahe ku bakobwa bavuga ko baba bagomba gushaka kugira ngo niba yiyemeje gushaka agire igihe azashakira kugira ngo azabashe no kubyara hakora n'uwavuga ati nta n'uko nshaka no kuzabyara ni byiza rero ko abantu nyine pisi ni byiza yuko abantu batumva ko inzira baciye ari nayo abandi bagomba gucamo niba Marlene yaragiye kumubikira ngo yumve ko abandi bakobwa bose bazaba babikira niba waragiye gushaka umugabo ngo wumve ko n'abandi bose bagomba gushaka umugabo cyangwa bagomba gushaka umugore ni byiza ko ufata amahitamo yawe ukanabanza ukisuzuma icyatumye ayo mahitamo yawe uyafata ukaza ukareba koko niba ayo mahitamo yawe ari nayo mpamvu ngomba kuyahitamo ni byiza ko abantu bagomba kuzirikana cyane ko amahitamo yacu atandukanye kandi aba umuntu akakubaza ashaka kumva impamvu yawe atakubaza ashaka kugushyiramo ibimurimo akenshi abantu babaza bashaka bumva ko nyine arakubajije ariko nta n'ubwo aribona kumva n'igisubizo uri bumuhe ni byiza rero ko umuntu akubaza ashaka kuko kumva impamvu niba udashaka kumva impamvu y'umuntu atashatse cyangwa se yashatse ntiburere kubimubaza guma n'ibyawe ariko nanone ni byiza yuko twubaha amahitamo y'abantu amahitamo y'abantu aratandukanye uko duteye n'uko turemye biratandukanye kandi yaba mu bahungu yaba no mu bakobwa ubwo rero ni byiza ko twubaha niba yana hari n'igihe uba utanashatse ukavuga ati ariko wabuze n'ubutere inda koko mubyare kandi wenda n'ubushobozi bwawe ntibwavamo kurera umwana cyangwa se n'ukuntu umutwe wawe wubatse n'ukuntu utekereza burya hari igihe ibitekerezo by'umuntu uvuga uti ibi bintu ntabwo byarera umwana ni byiza rero ko twajya twumvana ntitwumve yuko tugomba gushyiraho amategeko ntarengwa umurongo ntarengwa w'ibintu cyane ko ubuzima tuba
twaraciye mu butangana nkungu reka ngo urugero pi abantu kera babahaga iminani bakaguhana akarimo ukabona n'ahantu ujya gushinga inzu ngari ubutindi bwubakemo inzu wenda nshaka umugabo nako abagore abagabo nibo bubakaga bakamukubita ikibanza hafi yo mu rugo akubaka yubakana muhana umuganda bahusore bagenzi be akubaka najyaga sinabibonye cyane ariko numvaga bavuga ko bibaho ndetse nawe kubakira urumva cyakurikiraga kwabaga ruko kugenda ariko ubu ngubu bagabuhaye ababyeyi ntame nimwe bafite ukuduha noneho rero kubera yuko we bamuhaye icyo gutangiriraho nk'igishoro cyo gutangiriza ubwo buzima kandi we nani cyari kuguha ariko kandi arashaka kushaka uwo murima ntawe ari kuguha kubera yuko ntiwanamurenganya nta n'uwafite ntabwo azi ko rero ugomba no kugera cyagiye cyo kugira ngo ubushake noneho uri kubera yuko we barawumuhaye wabaye umunani numva ntibyigeze bimugora ntabwo bizamufata igihe nk'icyo byagufasha rero ni byiza yuko nabo babyeyi bagakwiye kumva abana babo koko akakubaza ati se kuba ngira umubyeyi yanyegera akavuga ati utarashaka bimeze gute ariko noneho akanyegera ashaka kumva impamvu yanjye sindashaka kubera yuko ndashaka kwiga ndashaka kubanza nkiga cyangwa se wenda ndashaka kubanza nkakorera ugashinga kakazavamo ikintu nshobora nanjye kuvuga ngo ngiye mfite cyangwa se sindanabona n'umuntu ese abantu ubundi barabatoragura sindanabona n'umuntu umuntu tuzahutwa ari ntabwo uwo turabonana ntabwo turahuza ni byiza rero ko abantu bagomba kumva urwo rugendo rw'ubuzima abantu bawunyuramo ko rudasa ahubwo tukumvana yaba ku bakobwa yaba no ku bahungu kuvuga wenda ngo abakobwa hari igihe bagera bakagera muri menopause nibyo yego ariko nanone ibyo ngibyo ntibyagakwiye gutuma we dushobora guhitamo amahitamo mabi kuko na wa mwana uzabyara uzamurera kandi uwo mwana nawe akeneye ababyeyi babiri niba rero ugiye guhitamo nabi kubera iyo pressure wa mwana ni nk'aho umwishe njye mbibara nk'aho umwishe ahubwo wagombaga kumureka ntumubyara ukajya muri menopause imihango igashira ubuzima bukarangira umuntu akagenda tukamushyingura yego koko iyo pressure koko iba ihari kubera yuko niba warateganyije kubyara kuko hari imyaka uba ugomba kugeramo ukabyara ariko nanone ntibyagakwiye kubo kuguha amahitamo mabi kuko nanone aho kugira ngo uwo mwana umuzane ku isi ntacyo ufite wamwihoresha ku bahungu rero nabwo buriya nubwo n'abahungu nubwo batajya muri menopause ariko nta gusaza cyane umuntu aba yegereje imyaka yo kugira ngo ave ku isi ubwo nawe ubu nyine uwo munsi urakenera cya gihe cyo kuzarera wa mwana afite imbaraga ugiye kumusiga umuryango agifite imbaraga ubu munsi utamureze ni byiza rero yuko niba koko icyo cyemezo cyo gushaka ugifite ni byiza cyane genda nabishyigikira ni byiza cyane ariko nanone banza bitegure ntiwumve yuko kuba Marina yarashatse afite imyaka 22 ntagomba gushaka ufite 22 hoya banza bitegure ufate umwanya wawe ikindi kandi nibitanakunda ubuzima buzakomeze bise hari ibintu duteganya gukora ariko rimwe na rimwe ntibidukundire ni byiza rero kuvuga ngo iki ngiki nanone ndabona kinaniye ariko nanone ubuzima bugakomeza ntitubone wagiye mu muhanda nyine ubuzima bwagucanze kubera yuko wari warategereje gushaka ukaba utarashatse ni byiza rero ko nanone nyuma yaho ngaho wicara ukavuga uti okay nari narapanze uyu mushinga ariko uyu mushinga ntaguciye ariko hari ibindi byaciyeho hari ibindi byagiye bicamo ku ruhande ibyo ngibyo rero nibyo ufata ugakomeza ibikunaniye ukabyihorera kuko abantu bose ntabwo biga imibare ngo bayitsinde abantu bose ntabwo biga indimi ngo bazitsinde ariko niba udatsinda imibare utsinda biyoroshe cyangwa se utsinda indimi fatamo kimwe wigendere icyo kizagusindagize mu rugendo rwawe kizanagufasha no kubana n'abandi ukabana n'abandi neza njyewe numva ari cyo cy'ingenzi niyo formule y'ubuzima ibyo twateganyije bibaho tukishima rwose tugakomera n'abavandimwe ariko bitanabayeho ntitwabatumira ngo tureke gusangira kuko inzoga abantu barazinywa buri gihe no gukwe buraryoha rero ubukwe buraryoha amajene buriya yaba iriya kanzu umusore yambaye bagaragiwe ibirori ubukwe buraryoha rwose ubwifuza ushaka gukingirwa yariteguye neza rwose twamubwira ngo komerezaho ariko nanone na wa wundi utashyingiwe wafashe icyemezo cyo kudabyihutira nawe n'uburenganzira bwe ntacyo bitwaye na sosiyete ikwiye kubyumva ko ntacyo bitwaye ndetse n'icyo gitoto bakakimukuraho wa wundi n'uwo wifuje gushaka ntibikunde ntabwo ubuzima ari aho ngaho bugarukira haba hari ibindi kandi ntabwo akwiye kwiyanga mu rukwera ko atashatse kuko ubuzima
bugenda bugira amahirwe atandukanye uko bugenda buza icyangombwa nuko umuntu yikunda babihereyeho ukunda wowe ukikunde ukiya gaciro ukumva nta utabye cyadafite pi nimba ni ejo nakunze kuri separante babaje se auto video uko kwikunda ukimara imana kinda ukinda ucha kwikunda rwose ukikunda ukavuga uti nubwo ntabonye umuntu umbwira ngo tujye kubana umuhungu ati sinabonye umugeni ukwiriye ndacyashakisha ikunde ikunde igihe nikigera bizaba kandi nabwo nunafata umwanzuro wo kubivuyeho mu Burundi rwose sosiyete ntikwiye ko kwibazaho kubera ko n'ubuzima bwawe nta nubwo nawe ukwiye kwibaza ngo se barambona gute barantekereza gute baramvuga ibiki oya n'ubuzima bwawe ni wowe ufite mu maboko yawe hamwe n'Imana yawe Marene rero turimo turasoza hagati ariko Famili magazini za kukumbu. Famili magazini za kukumbu. Ufita izindi opportunity wabo onye ujie amiriyango ikome chanera funguze. Chotu kwa kugira kukifudi za mahirwe. Chane tuwa kukunda. Tuwa wanyinawe jechile chile. Ariko tuzabukumbura ngo sendagi n'ahandi ariko ariko tushakutaze njya gukorana ikiganiro nk'iki ngiki ariko inkuru zo nabuhanga je n'abo bazibona ariko no kuri Skype cyangwa se kuri Zoom twabikora ni iki umuntu wese ukunda undi yifuriza amwifuriza so conversations murakoze cyane icyo nzicyo nuko uriya mu rugendo rw'abakobwa cyane cyane ngewe nibo ndeba kuko muganine naho ndi ndumukobwa cyangwa se ndumugore sibye ko ubu muri uyu mwaka ngiye numva ari we wanyuma bagiye kunyita umukobwa nzaba ndumugore oye ndiye mwaka wanyuma ngiye kwitwa umukobwa undi mwaka nzaba ndumugore si ndumugore warunaka ndumugore ngiye ubwo rero ntekereza ko muri urwo rugendo rwose abari gufungurira inzira abandi nabo bakabona ko ibintu bishoboka kandi n'ubuzima bugomba gukomeza life cyane cyane twibanda ku buzima bwo mu muryango ariko twibanda no ku buzima bw'abantu muri rusange byaba mu iterambere ryabo byaba mu buzima butandukanye mu rugo ndetse no mu buzima bw'imibereho mu mubiri ukuntu biba bimeze ariko cyane cyane tukanabaha n'ibyishimo tubabwira ngo kubaho kubaho guharanira kubaho nicyo kintu cya mbere kora like comment sharing ndetse una subscribing. Grammatica.